Nongiye kugusuza no kuguha ikaze mu izina rya Yesu Kristo. Ahantu uherereye hirya no hino ku isi, Imana y'amahoro kandi se umwami wacu Yesu Kristo akomeze kubana nawe, kandi mwifurije amahoro y'Imana mu izina rya Yesu. Ni inkuru yinca mugongo cyangwa se inkuru idashimishije ku bakristo cyangwa se ku bantu basengeraga kuri musozi wo banguka ngo utabare Kimisagara. Nanjye ndimo nigeze gusengera nka kabiri, ngira ngo ni kabiri konya, ariko kuva nabaho nasengeye kuri musozi wa banguka ngo utabare, umusozi uhanamye cyane, umusozi ucuramye unyereye kabisa, cyangwa se ukawujyaho utawuzi ushobora kugiraho ibyago. Ntabwo ari wonyine ahantu henshi haba hari imisozi abantu abakristo basengera cyangwa se abarokore basengeraho, aba ari imisozi iba nyine iteje imeze nk'iyateza ikibazo mu ruhande rumwe uramutse witwaye nabi. Umuririmbyi yaravuze ngo mu butayu nta byiza bibayo, ni ku muririmbyi w'indirimbo yaririmbye aravuga ngo ati mana wagendanye natwe imyaka yose ngo mu Rwanda hose n'ibindi ngo mu butayu nta byiza bibayo. Koko mu butayu nta byiza bibayo, ni nayo mpamvu abantu nyine tuba twigomye cyangwa se babigomwa akavuga ngo rekajye gusengera Imana ahantu hataba abantu, nk'uko yavuze ati nimuzatara abantu benshi maze mumbwire ibyo mwibwira. Ako karakanyuzemo, ibyo ntabwo ari byo nshaka gutindaho cyane. Inkuru y'uyu mugabo basanze yapfiriye ku musozi Kimisagara wa Kangutabare, umusozi uri hejuru ya Katabaro, hano Katabaro neza hejuru niho uyu musozi uherereye. Uyu mugabo bikaba birimo biravugwa ko ashobora kuba yari yiyirije cyangwa se yari amaze iminsi ngo nimba ari itatu nimba ari itanu atarya ngo atanywa, yari mu masengesho ngo yo kwiriza, abandi bakavuga ati nabagize ba nabi ibyo nk'ibyo. Ariko ibyo ntabwo nanone nabyo nshaka gutindaho cyane, aho nashaka kuvuga kuri ikintu cyo kwiyiririza ku musozi. Bifata nk'aho atari ukudasobanukirwa cyangwa se atari ukutamenya amasengesho yo kwiyiriza ku bakristu, ntabwo aba ari byiza ijana ku ijana kujya ku musozi uhanamye nk'uriya wiyirije. Njye ntabwo mbishyigikiye. Umunsi umwe twa turi Kanyarira hamwe n'undi muvandimwe, hanyuma umumama abwira uwo twari turi kumwe, aramubwira ati mfasha, ni maze iminsi itatu n'amasengesho yo kwiriza hano, ati nakoze ereri sinazana ikintu na kimwe nzafata nsoje amasengesho yo kwiriza, mbabarire mu gikapu cyawe ureko nta kintu kirimo, niyo yaba bombo cyangwa biswi irani ndamukanyitamiye irami imbaraga zituma zingeza ku mabotike ndebe ikintu nafata cyangwa se akaje nagura. Umuhungu aramubwira ati rwose nanjye mfite amafaranga nta kintu mfite. Umumama atangira kwicuza aravuga ati kweri, kubera iki niyirije nkaza kuri uyu musozi kandi ari ahantu hataba abantu hataba botike, ndakoze amasengesho yo kwiyiriza. Urumva so urumva rero yakoze amasengesho yo kwiyiriza ajya ku musozi we Kanyarira, hanyuma Imana yamushoboza iminsi itatu arayirangiza, ariko asigana ikibazo cy'uburyo arava ku musozi, asigana ikibazo cy'uburyo arabona imbaraga zimuvana ku musozi zikamujyana ku mabotiki. Arangira avuga ngo iri ni isomo mbonye, nzajya nza ku musozi nje gusenga, amasengesho yo kwiyiriza nzajya nyasengera mu rugo, ariko nze ku musozi nje gusengera ibindi ariko ntiyirije. Imisozi nk'iyi ntabwo ari byiza, n'ubujiji, ntabwo sinatinya kubivuga, n'ubujiji kuza ku musozi ngo wanguka ngo utabare wiyirije urubasengesho yo kwiyiriza, ntabwo ari ibintu byiza cyane, ntabwo ari ibintu byiza. Iyiririza iwe mu rugo, iyiririza ahantu heza hataragutera ikibazo, kuko isereri ishobora kugufata ukaba wakubita umutwe,
hasi kwibuye ukaba wahanuka nyine naga ari byiza kwiriza ku musozi nabantu babikoraga mukiriza ku musozi mubigabanye kuko nabonye ari cyo gikomeye umuntu yiririze kanyarira kabura nakana gato yafata kugira ngo abone imbaraga zimugeza mu makaritsiye arimo za boutique abura uburyo ahava yego ndugo yashatse umuntu atuma kantu yafata kakamuha imbaraga zimucyura ariko urumva nyine ni erere nere ku musozi tujye tuzamukayo tugiye gusengera ibyifuzo bitandukanye ushaka imbaraga zitandukanye amasengesho yo kwiza tujye tuyakorera mu rusengero tuyakorere mu ngo zacu urabona ko byatangiye guteza ikibazo nkimfu kuko mu byo nagiye numva abatajya bavuga ati yirizaga yaramaze iminsi ngatarya rwose so rero ari igihugu imana yemera ko abantu urapfa rwose urapfa kandi ugapfa n'igihe cyawe kitageze hari abantu bazi ko umuntu apfa ngo igihe cyageze satani yarakwiba hari igihe ukora nawe ubwawe n'imitekerezo yawe yatuma ugwa mu kintu runaka ukaba wapfa hari n'undi ugeze kugwa mu mazi kanyara rwose ajya mu mazi menshi ngira ngo nawe yari amasengesho yo kwiriza aravuga ati reka njye mu masengesho reka njye nsengere mu mazi hanyuma ngo ajya mu mazi yabura imbaraga zo kuva mu mazi ahita apfiramo niyo mpamvu tugomba kugira ubwenge abantu basenga tukagira ubwenge abantu bajya ku musozi mu ku misozi mukagenda ku manwa nimugenda ijoro ryose mukagenda ku manwa kubera icyo ujya ku musozi wa kana bukwiriraho uri kujya ku musozi uzaho n'abajura bakwambure basagukubita icyuma bakwice so abarokore cyangwa se abanyamasengesho cyangwa se abakristo tugira ubwenge bw'uburyo dushaka Imana tugira ubwenge bw'uburyo dukwa gusenga nituburi ubwenge Imana izatwihorera dusenga ariko kandi tugira n'iki tugira n'ubwenge abantu be kujya batubona nk'abantu bataye umutwe abantu basenga nibo batuma batubona nk'abantu bataye umutwe niba tubatubona nk'abantu bataye umutwe nk'abantu bishwe n'inzara nk'abantu ba kubera uburyo tugaragaramo uburyo twagitingamo cyangwa se uburyo twiyahura mu masengesho kujya kwiriza ku musozi ucuramye nk'uriya uriho amabuye ukamara iminsi itatu utarya na Yesu ubwe yavuyemo arimo gusitara ngira ngo ntabwo yari umusozi ucuramye nk'uriya yasengeragaho ubwo bwari ubutayu yasengeraga mu butayu ubutayu rero na hantu hageze gute na hantu haringaniye nyine ntabwo ari ku musozi ubundi hari umusozi akaba n'ubutayu rero amasengesho yo kwiriza wayasengera mu butayu ariko ni wakabona wayasengera ku musozi wapfirayo wahirima ukashoka ukaba wapfa ariko mu butayu biragoye ko amasengesho yo kwiriza yakwicirayo ariko nanone yakwicirayo mu gihe wagiye kwiriza kandi nta muntu uhari ukazabura imbaraga zikukurayo wenda wirije amasengesho y'iminsi myinshi ukazabura imbaraga zikukurayo gusa icy'ingenzi mureke abanyamasengesho tugire ubwenge tugire dushake Imana ko tuyishakane ubwenge dusengeshe ubwenge n'umwuka Imana ikunda umuntu ufite ubwenge kandi Imana ikunda umuntu ubona uyishaka ariko nawe afite iki afite ubwenge reka twihanganishe uyu muryango wagize ibyago by'umuntu waguye masengesho ikanyarira cyangwa se ku musozi w'amasengesho ikanyarira tumubwire ngo nibakomere Imana ikomeze abasigaye kandi n'uriya muntu nawe apfire mu masengesho cyangwa se wapfiriye ku musozi Imana imwakire mu bayo Imana imugirire imbabazi Imana imwakire mu bayo mu izina rya Yesu nubwo umuntu wapfuye nyine aba yapfuye ariko reka tumwifurize iruhuko ridashira umunsi Yesu Kristo azabaje gutwara itorero natwe tuzumve aduhamagara kandi n'uriya mugabo nawe amuhamagare abantu basenya ku musozi bakanga utabare mujyeyo ku manwa kandi mujyeyo mu bwenge muri utateza ikibazo ni ahantu hacuramye cyane nasengeye iminsi nasengeye nka kabiri ku manwa ariko ni ahantu hateye ubwoba umuntu ugira ikizungera rwose cyangwa se umuntu ufite umutwe horoshye adashobora kwihanganira kureba uburebure
ashobora kuhagwa bwose wanahirima nani nzara utanirije bikaba byakunda so rero turusheho gushaka imana ariko tuyishakane ubwenge tuyishakane ubuhanga tuyishakane utekereza kwagutse arabanjya mbona bajya mu mazi ugasanga umugore ajya mu mazi atwite rwose kajya mu mazi atwite ngo arimo arasenga imana nibyo yagemo ariko umenye ugira ubwenge kuko n'abantu benshi bagiye bapfira amasengesho n'abantu benshi bagiye bapfa bagapfira mu misozi bagapfira mu butayu bagapfira mu mazi n'abantu benshi so rero tugira ubwenge imana izagenda idubwenge tukiriza imbaraga mu izina rya Yesu wowe ugize amahirwe yo kumva iyi video rero kwa gatatu wa nyuma wa buri kwezi tuzaturikanyarira amasengesho turimo turasenga imana kubera ku gatatu kugeza ku wa gatanu ubwo ni ya nyuma y'ukwezi kwa gatatu wa nyuma y'ukwezi ejo bundi aza nko kuba 25 gutyo hafi aho tuvuye kwa gatanu no kuba 27 so rero kwa bantu bakurikira Orwa TV cyangwa bagiye bakurikira mu mavuta ku Orwa TV ni karibu tuzasenga n'Imana face to face Kanyarira Mountain Imana iba umugisha niba dukurikira ariko bwa mbere utarakanda subscribe kandi subscribe ku ibara ry'umutuku kugira ngo ibiganiro byacu bijye bibasha kukugeraho kandi Imana ikugire neza mu izina rya Yesu turabakunda. Mwizina rya Yesu. Fire kura. Muri bangahe? Witwa nde wowe? Turi bene. Imurashya. Muri bangahe? Ndumva ko muri mushya muri batatu. Witwa nde wowe? Acuruzi. Inyabi. Orwa TV. Vuga butumwa.